Yes, Papa Mucyo, turakubona kandi turakwishimiye cyane muri studio za The Voice. Urashobora kutuganirira ku mateka ya One Nation, uko uyizi kuva itangira kugeza kuri uyu munsi noneho uri mu Rwanda? Murakoze cyane. One Nation ni itsinda twatangiye na bagenzi banjye mu gihugu cy'u Burundi mu mwaka wa 2010. Dukora album yacu ya mbere guhera muri uwo mwaka, irimo indirimbo abantu benshi bamenye nka "Nzogera ku cyo yavuze", "Umurwa wera", "Nitore Masama", rizasohora indirimbo yitwa "Ntuzanta". Ntibiduce intege, umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya. Nubwo bimeze bityo, nzi neza icyo Imana yamvuzeho, kuko ari nta jambo Imana ivuga maze ngo rihere. Papa, utubwiye ko One Nation abantu bayibarizwamo cyangwa se abayigize benshi bagiye bajya mu bihugu bitandukanye, harimo Amerika, Australia, Kenya, u Rwanda ndetse n'u Burundi. Iyo N'inshuti cyangwa se abavandimwe twakoranaga bose ntabwo turi kumwe hano. Rero biba bigoye cyane iyo wamenyereye gukora mu matsinda kugira ngo utangire ikindi kintu gisha wenyine cyangwa se utangire irindi tsinda, biragoye. Ariko ntabwo twicaye, twagerageje gukora uko Imana dushoboje. Nategereje, nategereje, ntegereje icyo uzakora. Nategereje, nategereje, ntegereje.